Karibu. Mstari. Wow. Chérie. Ça va? Eh oui. Wow. Nako bingira mu ko ufite neza. Ko shiba direka gukabye. Ari mu Kugukumbura gusasa ho ku rwego rw'uko numvaga nakumira akagutuza mu mutima wanjye ngere. Yes. Ari bari gukomera cyane. Meze neza. Ubundi mbonye mba numva byose ibintu bigiye ku murongo. Hari igihe tuba turi kumwe rwose ngashaka n'ikintu nkubwira nkakibura. Kuko mba ndimo kumubwira rwose Mana. Wararemye ahantu uri rwose musabe umugisha. Ndakoze cyane nanjye w'umuhwanyu. Chérie. Uzwi n'umuhungu mwiza. Ntabwo ufite ubwanwa. Nkubwije ukuri. Iyo udafite ubwanwa nta nubwo uba warambajije izina ryanjye. Ariko urabufite, uri keza, uruhanga rwiza, igikara cyiza, ntabwo ibihungu by'inzobe. Ko buriya akenshi bibirirwa. None nka buriya ngiwe hari igihe njya nicara nkavuga nka buriya nk'Imana ngize amahirwe kuyibona. Nyata mvuga Imana musabe umugisha. I love you. Wantwaye di, wantwaye. Tuma nibagirwa. Sorry wanze ni. Yato. Wow. Nakawe. Urakoze cyane. Umugabo mwiza. Zaramukunda. Maze gutyo chérie. Kezi. Hasoni ufite? Sikizima. Ibi ni ibiki mbona mu rugo rwanjye? Uyu ni umukunzi wanjye. Njyewe nasi yatandirya nkimara. Nkakora ibishoboka byose. Ngo nuko ari urugo rw'umupfakazi utangiye kuzana imbwa zose, marine zose mu rugo kwa Nonsiyata. Niko muhu. Iwanyu ni he? Hariya hirya. Hahirya. Papa wakora iki? Ni umuyede. Wowe se ukora iki? Ndi umunyonzi. Ariko koko urwo rw'umupfakazi rurasuzugurwa. Uri umunyonzi. Abana banjye ndabigishije dore aho bageze batangiye kuzanwamo n'abanyonzi. 1 2 3 mbone basinze umurizo wagiye. Gira vuba. Ujye ureka kugira ama. Ziba. Ndavuze ngo ziba. Hasoni gira. Kumagutu ugira amahane. Funga umunwa. Ndakubwiye ngo ziba. Uzi ko utajya ugira isoni? N'inama mpora nkwicaza nkubwira na murumuna wawe. Mukanyemerera ko muzambesha ishema nk'ababyeyi. None utangiye kuzana imbwa zose marine utoraguye mu kiraro mu rugo kwa Nonsiyata ngo nuko ndi umupfakazi. Mama humura ntabwo tuzagusabya n'ukuri. Kezia. Karame. Kezia. Karame. Kezia. Ndakumva. Ndakwiyamye n'undi munsi. Sinshaka imbwa mu rugo rwanjye. Winsakuriza. Ndinaniriwe ndashaka kujya kwiruhukira. Basi se wanjye. Winsakuriza. Mommy please. Ubu se koko ndabigenza gute? Mama ko mbona ahindutse. Arandakariye kandi uriya mutipe ndamukunda. Ariko ni hahandi. Nzamukunda mpaka. Zamu. Karame mama. Hari abantu bari gukomanga. We. Awe kureka. Nari tumurebe turangize twavuga. Yes.
mabuja babahungu wantumye nabazanye winsetsa none ubu abandi b'abahungu nagutumye izi zavumba urabona zizashobora akazi cyangwa urashaka kundira amafaranga umva nkubwire rero amafaranga yanjye ntabwo bajya bapfa kuyarya akazi kanjye kadakozwe ngewe ubwanjye nakuyicira aho washakaga gushyira uriye ka kanyonzi ntukazi urakazi akazi genda ukureho umwanda uwutware ku yindi mabuja kizima nuko icyo twapanze nyisohose wowe igaragaza amafaranga gusa ibindi uzabimbaza uriyizeye kabisa ahubwo mabuja ikintu nashakaga yego umuntu ugiye kugukora ibintu kandi ushaka kumbuye ndumva wama nk'akamodoka nayo ngendamo ibintu nkabikora ku muvuduko udasanzwe imodoka niyo ushaka niyo nshaka kandi ushyireho amafaranga kuri telefone yawe nurangiza ugenda ubwire hariya umwana aguhereze kontake ufata imodoka iri hariya ugenda ariyo ukoresha akazi nimero yawe nguha amafaranga 07 Kiti ya biti. Ngiza. Sava. Nize neza. Wow, shaura saneza. Iyi vakasi umva. Wabaye icyo kijyadanje. Yasena. Nukuri. Wabaye muremure. Ubikiyobe ngwera ukuraga kare. Oya. Nukuri. Urasa neza byatanga. Nawe usa neza na. Urasa neza pe. Sibwo ko. Bakuri neza. Nisa nshakiri. Shanyine nari tuntu tw'utubazo. Maranye ikibazo iminsi na mama. Abenje gute se mama? Yasanze hano boyfriend wanjye. Ariko abigize intambara ngo kubera ari umunyonzi ngo nta kintu na kimwe afite ubuse nzakora iki? Kezi. Karama. Boyfriend wavuze? Yes. Umunyonzi. Si umuntu? Niwe sheri wawe se? Shiri wanjye. Umunyonzi. Ariko Kezi, ahubwo uratinya. Uzari ngewe. Uzi ibintu mama yankoreye. Ibaza umwana ahantu namugaga. Umunyonzi. Tibi ntabwo mbyitayeho. Urukundo rujyaho rushaka. Aya. Urasuzugura nawe. Nzamukunda kugeza amazi abaye umutuku. Ese Kezi. Iziko ushaka ko isezerano mama wa mama wanjye bahanye. Ntabwo bavuganye ko uzatubera umukazana. Really? Ya. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Nkunda boyfriend wanjye n'abandi muhungu nzakunda. Ariko uratinyuka koko. Ugushaka aka kanya kwica isezerano ababyeyi bacu bahanye. Ibyo ntabwo mbyitayeho njyewe. Suwe. Shakezi. Aho waba udusuzuguje umunyonzi. Umunyonzi. Ndamukunda rwa rwego utabasha kumva. Njyewe ari njyewe. Umva mama yantwiye. None ngo agutwikiriza se. Ku mana yanjye. Si umuntu nk'abandi. Ariko se ubundi ibyo byaje gute? Umunyonzi. Ako jya wireba byonyine. Ureba iwanyu. Bwiza bw'umukobwa ushirira mukuru we ntabwo mbyitayeho. Jya ureba neza ureba iwanyu. Ako se nawe uganiwe n'agaciro. Umunyonzi. Ese nzakora iki? Oya. Nawe ntugasuzuguze ababyeyi bawe. Wowe ni wiyubaha. Nta kintu na kimwe mama yakora ngo nkure uriya muhungu. Oya ntabwo bishoboka. Ni ukuri kw'Imana. Mwese wowe muri kumubona mukwira. Nta n'iso nanemba ndi proud yiwe. Oya. Oya pe. Kezi. Oya. Umunyonzi. Ketia. Umunyonzi. Umunyonzi. Ntabwo bishoboka. Umunyonzi. Nese ubona icyo ariho mumagariye? Icyo. Tumugende niba nana. Yewe Kezi. Ntabwo nari nzi ko ari ibyo byawe. Genda.
muhambire neza basa mumukanyaga ko burya arabura imbaraga zimwego ariko se ubundi muri kunziza iki ko wagicucu umva waruzi ko amafaranga tutazavuga ya ariwe byarangiye mwamusoje umwana w'abandi komeza ku buryo n'amaraso arava mu birenge umukezi naringo kumbura nanjye ushobora kubyumva umva hahandi tuje gusohokera ari harenze aya naha umujama twahaguye uriya mujama sigaye umva yego ni njye ntabwo wabinkwa okay uretse ikintu kizanye hano rero umukobwa wanjye ari kumbwira ko yaje agakundana n'umukobwa wawe umukobwa wasigaye afite boyfriend w'umunyonzi shama makete waretse wibagiwe amasezerano dufitanye kuva kera abana bacu bakiri batoya muhambire umuginga mukomeze ako se wundi ukomeye ko muri bande gicucu wundi kuntora iki urifata ukajya gutereta umwana w'umukobwa se ku buryo ndabona atari kunyeganyega ndakeka ntacyo ntabatoje urabona mumusoje beba yasiyariwe se icyo nakubwiraho gikurikirana okay mutere umutipe ku bitugu mana zawa ako si bumunjyanyu ni waretse ko byaye n'abasekwa n'abakwe merutse kuza mvuye ku kazi we naniwe yego sanga kezi ya wanjye yicaranye n'umusore Marine mayibobo imbwa ngo ni umunyonzi sino ngo ni umunyonzi ngo ni umunyonzi nyinzira tushyigikiye nari imwishe nari naramubajije semugu papa wakora iki faranga yashubije gute utambwira ngise ni umuyedi yego ko none hirenze kuri ibyo n'igara nyongesha siki oya nizere ko ibi bintu byagarukiye aho ngaho bitazakomeza byararangiye tubishyigikiye kezi ya naramubwiye mama kete wahita ubona uwundi uranzi sunzi n'undi munsi n'ikindi gihe sinkeneye kongera kukubona mu maso yanjye uvugana n'iriya mbwa y'umunyonzi nambwiye nawe nuriya yakumariye nta rushyi ugeze umucishamo kuki umwanasha kuki umwanasha erega keziya na ketiya urabona na musaza wa ketiya bose barakuranye umenye ko umuhungu wanjye agomba gushakana n'umukobwa wawe ibyo ni ibintu twavuganye kandi tugomba gukora neza sibyo tugasigasira imitungo bari abakenura bashakamo ngo bazakumara ibiki iriya mitungo yanjye yose n'iyi mitungo tugomba gukomeza tukayihuriza nta mutungo n'umugiye hirya yose ikaguma ahantu hamwe abana bacu bakabaho neza nta mwana n'uyu n'umwe ugomba kuhasabiriza yifuza kandi dufite umugabo wakimara gupfa niwe wasigasiye ubu si byose wagezeho ntubibona bakagombye kuba barasabirije papa wabo akimara kubasiga ubwo rero isezerano ni isezerano isezerano ni isezerano aho ngomba kubwira sasa hahandi twagiye ntabwo ari nshaka ko twajya gusubira hari ahandi nabonye harenze mbaza nzi mbaza muri bisi wowe itegure neza mana rero usange hano hanze nta ntugire hoya uyu munsi abaraho undi yose n'ayanjye ariko icyo kurya hariho umva turaryanjye n'ayawe okay ngo gira vuba usange hano yego sawa sawa
cyangwa waje kuba hano? Siko na makufi. Naje kuba hano kwiyiruza. Waje ukururindira uzana ubugambo n'unda gusa ubwo ntasoni. Wagize ugasubira iwanyu mu cyaro. Ko wabiretse ko nindonga nawe uzaba warutse. Ubu ngubu ntabwo nyijya ngo mpage nta turasa ndi gushyira ku mubiri kubera wowe. Zago musogore. Sister Vitus. Meze neza. Karibu. Mstari. Wow. Kentia. Mwah. Ça va? Nzite chérie. Leila. Mwah. Umeze mutese. Karibu. Shamurasa neza. Yego. Ko nawe. No, Leila bamusutse neza. Oh my god. Umva ibisuko nyene umukobwa w'inshuti yanje. Ujye unsuka azi gusuka bya hatari. Shano kuri yagusutse neza. Ariko ufite uduherena twiza. Sure. Noneho byagera ku gashanete. Mwana yanje. Umva mbwira wakaguriye rero. Aha. Tubonekeza bya hatari. Ariko ku mubyibuho. Thanks. Uri kubyibuha ko umeze neza muri no minsi. Shameze neza ariko mfite agahinda. Ubu koko nta kintu uba wibwira. Cyahe sinda yamukundiye se iminsi 2 3 4 5 twaravuganye icyumweru kabumaze amezi 3. Wifuza iki? Nifuza kugenda ugasubira mu rugo ukaduha amahoro. Habundi sister yagize agasubira iwabo mu cyaro. Aracyamara iki hano? Ubu ntabwo nyirya ngo mpage uzukuru umudije gusa. Umuvandimwe ngubwiza ukuri. Jewe naje guhiga ubuzima. Uyu uje mu cyaro ngufata neza ukishima ukananezerwa. None utangiye kumfatiraho fura. Ko waje umbwira ngo uzahamara icyumweru kimwe ukaba umaze amezi 2. Sha. Hazigiye narabuze umukozi wanjye. Icyumweru kirihiritse. Numvijwe rye nabajije sister waramakaniye se nzakora iki? Kezi ubwo duherukana. Wambwiye ko abashira wawe yavuye hano mama watamwishimiye. Yego. Ubwo ntago mama wawe yaba ari inyuma y'ibura rya shiri wawe. Oya, mama ntago yabikora. Nagaruko bigenda. Nagaruko bigenda I Kigali. Nuko nye. Ubundi umuntu ashaka imibereho ariko akagira n'ubwenge. Akagira n'ubwenge. Twatekerezaga ko ejo bundi tuzagushyingira ariko se niba mbona nta kintu utekereza. Nkabona nta kintu wibwira. Koko noneho ibyishimo asigaye afite ku mugabo wanjye. Urantungura. Kuva ku wa mbere kugera ku wa 5 muricara mugaseka. Baramushatse se. Papa wazamumenye ndamukura iryinyo. Fata nabi bikakuyoboka. Basinye. Nayo magambo ubwenge ku mugabo wanjye nishakiye. Mama keneye ni Ako benshi. ziko naso nafite. Zamukeneye turi benshi kandi nanjye ndi. Ngiye kugushyiriraho iminsi runaka utazaha. Abundi sister, undi wakibwiye kigatoka wawe mu cyaro. Undi aracyamara iki hano? Ako se ubundi wamugana. Ako se nawe kuri umuntu mukuru. Ubu nta kintu uba wibwira ko twarakwihoreye turakubererekera. Ubu koko nta nubwo watekereza ngo uvuge atani I Kigali. Imbabura mu nzu buriri hano ibintu byose. Sinkubangamiye icy'ingenzi nuko nindonka nawe uzagicubona. Njyewe ntereye none nza kuguma hano. Nta kintu ngibona. Ako mama, ako sister, urumva ukuntu abavuga mu rugo rwa. Bamcyumva agahinda kaba kanyishe. Kaba kandenze. Nubabara uzimuke nzamu. Njyewe nimuka mu rugo rwawe. Ubundi watse tukamusohora akakanya. Twamuha amahirwe y'iminsi 2 yanze. Muranambabaje buriya. Twebwe nitwe tukubabaje. Abantu b'abavandimwe sinanzwe cyangwa se ujye uryame nturye. Ibintu nibi. Ubu umuvandimwe wacu uri kugira n'ubwenge. Asoni. Shama kwihangana. Ariko mfite igitekerezo. Buriya ikirego tugihaye ribu kadufasha kubikurikirana nikadufasha kumushaka. Yego. Byaba byiza kurushaho. Ibaze sanze mama ari uri inyuma y'ibura rya shiri wanjye. Agahanwa akabihanirwa. Yabihanirwa ntabikabera isomo n'abandi bose kabisa bameze nkawe. Ako sibwo ariko ari nawe mana yanjye. Mva nakumirwa. Suko inyungu ubundi yaba afitemo n'izihe.
mama wambyaye. ese ubundi mama wakunda uriya muhungu mukundana uriya musore mukundana mama wamwiyumvamo Ntabwo yigeze amwishimira kuva twakamenyana. nyamara abona byishimo abona byishimo pe Ariko niba ari we azahane. mwana nawe urabyemeye utangiye kubyumva ko ashobora kuba ari Byashoboka. ni ukujya kuri RIB nta yindi solution mama wawe dusanga ari uri inyuma yabyo akabihanirwa Nta kibazo. hano ubundi cyane kwihangana nyine gusa mu tugomba rugamba kugenda kuri rimwe tukamenya aho shere wawe aherereye kuko iminsi itambutse ni myinshi Ariko nsanze ari mama bya nyabyo. nanjye byantunga Simbizi. shabye iki gihe nawe nsigaye mbona batoroshye bashaka umuntu wowe ni kagafoto mwiriwe yego Kezi Mama. ndabona abonye abashyitsi mwiriwe neza mwana wa Nibe mama. Sava. mwiriwe amahoro Yuriya ni mama.